Nongeye kuguha ikaze kuri Leo TV Entertainment. Ni inkuru yakomeje kugenda ivugisha abantu benshi, ni inkuru ifite umutwe uvuga yuko abapasiteri ba ADEPR bari guhumeka insigane kubera amavugurura atavugwaho rumwe. Ushobora kwibaza ati: "Ese ibi byatewe n'iki? Ese muri ADEPR ni ibiki biri kuberamo?" Ibi byose nibyo byagiye bikomeza kugenda bivugisha abasengera mu itorero rya ADEPR ndetse n'abapasiteri muri rusange. Ubwoba rero ni bwose mu bapasiteri bo mu itorero rya ADEPR, abarimu, abavugabutumwa n'abashumba bakomeje kwibaza ku mavugurura ari gukorwa muri iryo torero ashobora gusiga bamwe bakuwe mu nshingano. Tariki rero 13 Gashyantare 2026 nibwo inama nkuru y'abashumba b'itorero rya ADEPR yateranye, yemeza ko urwego rwa paruwasi muri iryo torero cyangwa urwego rwa paruwasi muri iryo torero rya ADEPR ruvugururwa mu rwego rwo kunoza inshingano zarwo no kugera ku cyerekezo cy'igihugu. Ubusanzwe ADEPR yari ifite amaparuwasi arenga 140 hirya no hino mu gihugu. Yemeje ko hasigara cyangwa bemeje ko hasigara amaparuwasi 30 yonyine bivuye ku maparuwasi 140. Ibi rero bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bivugisha abantu benshi, by'umwihariko abasengera mu itorero rya ADEPR, bisobanuye ko hari amaparuwasi amwe n'amwe ari buze kugenda akurwaho menshi cyane. Kandi ikindi bikaba bivuze yuko buri karere kagiye kugira paruwasi imwe ya ADEPR. Ibyo rero bishingiye ku kuba hari insengero nyinshi za ADEPR zafunzwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ubwo hakorwaga ubugenzuzi ku nsengero, kiliziya n'imisigiti bitujuje ibisabwa. Mu nsengero rero 300,111 nizo itorero rya ADEPR ryari rifite, izasigaye zikora zikaba rero ari insengero 970 gusa. Urabyumva nyine, ubundi itorero rya ADEPR ryari rifite insengero zigera ku 3141, ariko ubu ngubu insengero ziri gukora ni insengero 970, hanyuma izindi zigera ku 2100, 2100 zo zirafunzwe kuko zitujuje ibisabwa. Ibi rero bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bivugisha Abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko abasengera mu itorero rya ADEPR. Mu kanya rero ndibuze kubaha andi makuru akomeje kugenda avugwa. Njyewe nitwa Leo Dukuze. Icyo nakwifuriza ni uko amafu, amafufu n'amafaranga byakomeza kubafubika. Ndabashimiye cyane.